ariko imana nyiri bihe mugenga w'ibihe akaba afite ukuntu yabiteguye ndashimira imana rero kubana wari umushumba akorera imana kandi turakwishimiye uyu mugoroba urakaze n'imana iguhumugisha duhaye kaze n'abadukurikirana inshuti kuri uyu murongo w'ikoranabuhanga bene data turabishimiye tubaye kaze murakaze imana ibaheze umugisha turabakunda namwe muradukunda reka nanone dukomeze n'ijambo twahe tuganira ni igihe cyo kwibagirwa ibya kera kwibagirwa ibya kera twabyibagirwa ariko muri ibyo bya kera rero twavuganye ko hari ibyo tugomba kwibuka hari ibyo tugomba kwibagirwa mu bya kera ariko hakaba n'ibindi tugomba kwibuka kubera ko ubwo nibwo buzima burangwa umuntu Yesaya 43 n'umurongo wa 18 19 ubuhanuzi bwa Yesaya ahayahanura aravuga ngo ibya kera ntimubyibuke kandi byashize mwe kubyitaho dore ngiye gukora ikintu gishya ubuko kigiye kwaduka ntimuzakimenya nzaharura inzira mu butayu tembeshe imigezi mu kidaturwa Imana izivuga igasohoza Imana izivuga igakora tacitambika imbere y'Imana ntagihagarara imbere y'Imana tacarwanya Imana tacobaza Imana ngo se kurakora kuko ihwaye ikora ibingibi hanyuma muri uko kwibagirwa twavuze ko hariho igihe muri ico gihe nihuse kugira ngo ngereho twari tugeze turavuga ngo igihe kibaho igihe cyabayeho igihe kiriho igihe kizahoraho tuvugana ko mu gihe ari uhabamwe bihe muri ibyo bihe rero nibyo tugenda duhuramwo n'ibyiza tugahuramwo n'ibibi muri ibyo bihe niho havuye mu gihe cy'agakiza habayeho igihe cyo kutamenya imana cy'ubujiji cyo gukurikiza kamere ariko muri icyo gihe havamwe ikindi gihe cyo kuronka agakiza ngira ngo ejo mu gatondo wenda nibyo tuzavugaho cyane iby'agakiza kazanye kugira ngo twibagirwe ibya kera ibisha n'ibihe bibiri ivuga rero tugomba kwibuka muri ibyo rero twavuganye ko iby'ibihe nta muntu ushoboye kugenga ibihe nta wanabihagarika Yeremiya yigeze guhanura aha yahanurira abami aha yababwira bati kubera ko mwimuye imana mu gati imana imana yavuze ngo muzajanwa muri minyago baramukubita baramukubita cyane arabwira ati ariko inyamara ibyo mbaye mvuga bizaba kubera yuko abantu batazi imana imana hari abandi yamenyesheje ibihe nitwe yaravuze ngo ndaco nzakora ndakibamenyesheje ariko se kuki ibintu biza biba tutabimenye nabyo ni ikindi kibazo cyo kwibaza ese ko hariho bimwe bidutungura biba byagenze icyo gase ni gasoma siryo ngiye kwigisha noneho rero muri bya bihe twavuganye ariko iba ngo ugabanya gato atari noneho muri bya bihe ejo niho twari tugeze tuvuga iby'Imana yavuze tutagomba kwibagirwa hari iby'Imana yavuze tutagomba kwibagirwa mu buzima bwacu muri ibyo bihe byinshi twagiye ducamo ibyo waciyemo ibyo naciyemo ibyo uhaye ucamo n'ibyo ugicamo hari iby'Imana izivuga ngo ikintu ukacibagirwa kadusome hano utegeka kwa kabiri ibice 8 n'umurongo wa 14 nihuta kugira ngo ngere hepfo ariko mbanze mvuge bike iby'Imana yagiye ibwira abanyesiraheli kandi natwe biratureba nibyo tuzatubamwe natwe ibyo yagiye ibabwira ngo ibi ntimukabyibagire ibi mu bihe byanyu byose ndetse muza mubimenyesha n'abana tegeka kwa kabiri ibice 8 hari umuntu wasoma wadufasha gusoma urya musomyi wacu ntawaje yagiye ku kazi hari undi nasome ntacu mikrofone vuba vuba
gutegeka kwa kabiri ibice 8 murongo 12 14 aravuga ngo tusome mu izina rya Yesu uzirinde umusirinde imana ibwira abanyesirayeli irabwira ngo muzirinde umutima wawe we kwishira hejuru umutima wa muzirinde ku mutima wanyu wishira hejuru ibyo muzobyirinde ngo wibagirwe uwiteka imana yawe yagukuye mu gihugu cya Egiputa noneho irabwira ngo muzirinde ndibukishire hejuru ngo mwibagirwe imana yabakuye muri Egiputa mu nzu y'uburetwa uriya ukumuza mubone ubuzima bw'abantu benshi nubwo kwibagirwa ivyingira kamara kera bageze bacu mugane ngo hari ibintu bibiri bizabyibagirana ngo ni inzara ngo nubugumba ngo byibagirana vuba nuko vanga umuntu washonje iyariye aza yibagirwa ko yashonje aho umuntu wari warabuze abantu iyabyaye ntaza subira kwibuka ko yigeze kubabura imana yabwira ati muri Egiputaga timwari mumeze neza mwari mu bibazo mwebwe mukabona mbagejeje iyo nateganije ku muzirinde kuzibagira buriya rero iyo umutima wibuka uburi rekonesa uburi umuntu ushobora kuzana amashimwe imbere y'Imana barabyibagiwe abanyesirayeli barabyibagiwe kandi niko tumeze niko tumeze turinda shima muzi buriya nubona umuntu ukarajanisha nuko afite ifaranga udafite ifaranga ntiyojanisha oya yojanisha harira ngo afe kubona nakamwe yambara ukamwira ngo araza guhera ku mano ngo ageze ku mutwe n'agasakame n'agashati n'agati ngo aje kurya ni ifaranga zazibwira umuntu ngo janisha niho ugeze None se wewe wabyibutse subiza amaso inyuma kera siko byari bimeze aya cyo ni kimwe cyo kwirinda twirinde kwibagirwa aho Imana yadukuye ntitukabyibagirwe uza wigana n'undi muntu mukigana kurya abantu bose ntibanganye umugisha bwaca akababonye akazi bwaca akaba ibintu bigenze neza bwaca akabakubisinzi bwaca akabakubisa imodoka yazasigara gucaho wagira ngo uramuramusaka kugira we mureka nta mwanya dufite ngo mwihangane yewe twihangane twihangane genda Salomo yaravuze ngo butunze ngo bugira amababa ngo buzabuguru kabukagwa ku muntu bwacu ugasubira bukaguruka bukagwa ku wundi ushaka wogira neza kuko utazi byeje utegeka kwa kabiri bice 32 n'umurongo wa 18 biri jambo ry'Imana rizasobanura ibintu ye ni igihe cyo kwibagirwa ibyake hariho ibyake tutagomba kwibagirwa gutegeka kwa kabiri 32 n'umurongo wa 18
gutegeka kwa kabiri tagomba kwibagira we 32 umurongo 18 haravuga ngo eh igitare wavutseho ntukicibuka tukicibuka wibagiwe imana yakubyaye wibagiwe imana yakubyaye imana irabwira ngo mwibwe mwibagiwe ibyo mutakagombye kwibagi mwibagiwe imana yababyaye mwaranibagiwe narababyaye ushize ariko mvugana nabana ndabwira nti nari mu ntekereza ko mugize agatima ko kongurira imodoka nzoya papa na mama abari bo banza kuyigenderamo yoba timwobishikira ndimwobyo Tayo no tayo, bute. Nza ntangara n'abantu nza mbona babakarakaza imodoka nyina na se babagenda na sinobikora simvuze nta rubanza nciri abantu ahe sinobikora ukagira ngo nanije so na nyoko bakureze nyoko akagutwara amezi 9 akaguheka akakurera akakuryamisha akagira gutaka koza akakugaburira utaramenya kurya ngo imana niyo wokwibuka wibagiwe nyoko naso fako ibintu byaho gusabye gupfa gupanga mu mutwe by'ikinyoma umubyeyi niyo mana ya mbere umwana umwana mbere yo kumenya imana azamenya nyina naso ababyeyi nimo bazabigisha umwana imana maza bacu ngo bamaze kwiga computer yazagira ngo aravuga papa ngo mse ngo banze witonde yitonde kampani kwa iso yitonde na nyoko bitonde gute bitonde kuki kanda hangane ungirira nkuburakari ah Musirinde kunibagirwa twaribagiwe twibagiwe imana yatubyaye ibyo dukora kidusa na data nico gituma Yesu yabwiye abafarisayo arabwira ngo murasa naso batese data ni satani Yesu nawe yagaza caza se uri kwa ngo nkuko kwacu ubwo babwadutekeye tutakibasha kuvuga iso satani yabwiye ngo mugituma mutazi imvugo yanje ngo nuko musa naso batese data ni satani oh yes ariko yo mbige cyaye so tuba twarakoranye yewe yesu no saze no ngemubwira nti wewe gusa uzunduma gusa menye ngo ni wewe wandu nzaza mbereka yesu wose wewe wokorana na yesu uzi ko ari umugenga w'ibihe ukamenya ko yobwira umuntu ngo rya sema haleluya imana irababwi imana kiravuga ngo nditwibagirwa watubyaye data wo mu ijuru yesu kristo mwavuga ngo amen umunsi abigishwa bigeze iri jambo data ubundi mu isezerano rya kera abantu ntibageze basenga imana data bageze bavuga ngo imana kugeza n'ubu uyu munsi wa none hariyo abantu baze basenga amasengesho bakarinda barangiza batarita imana noneho munsi umwe ngo abigishwa babwira yesu baramubwira batariko utwigishe gusenga kuko yohana we yigishije abigishwa be turimo kureba twajana nabo aba bacu yohana yabigishije gusenga ariko twebwe watwigishije erega hari ibyo yesu yageze yibagiwe yari kwamarangiza umwigisha ngo amare kumubwira ati byashitse none ngo arabwira ati none rero ngiye kubigisha gusenga sema amen ngo nimujya gusenga ijambo rya mbere muze muvuga ngo data wa twese uri mu ijuru haleluya niwo musababwira ko imana ari data
niwe musaba abwira ngo imana ni data imana ni data tukazurangiza isengesho ngo urirangize utavuze ngo imana uri data data wa twese uri mwijuru aravuga ngo data wa twese uri mwijuru ngo izina ryawe ryubaho data wa twese arabwira ngo mufite so mwese umwe nicyo yashakaga kubigisha imana irabwira nti mukibagirwe so ngo ngo iso wababyaye ti mukibagirwe imana yababyaye soma zaburi ese turi kumwe asante zaburi ijana na gatandatu n'umurongo wa 21 iri jambo ndarikunda yo zaburi ijana na gatandatu umurongo wa 21 aravuga ngo bibagirwa imana umukiza wabo bibagirwa imana umukiza wabo yakoreye ibikomeye muri Egiputa muri Egiputa muri Egiputa bibagirwa imana yabo yakose ibikomeye muri Egiputa bayabibona tibyari live suko babanga babakurikira baryanze no tibyari mu nsozi ni ibintu palpable byabakoraga arabwira ngo ntimwabibonye mwebwe ntimwabonye uburyo nateje igihugu umwijima aho muri umwijima ntuhagere ntimwabonye ko igihugu cyose amaraso yakwiriye aho mwari muri amaraso ntakwe ntimwabibonye mwebwe sema amen timamwe buka yuko ibikeri ibike imana imana yateye kwa fara ah imana niyo yambe imana imana yazanye abasirikare bo hasi ibikeri abasirikare bo hasi ibikeri zinjira mu gihugu zinjira kwa farao zinjira mu masahani zinjira mu sibitanda bija kuburira bija mu masahani bija mu masafuri ijerekane zose zuzura ibikeri no mu muhanda ayano imana sema haleluya igira intwaro zikomeye haleluya icyo gituma yavuze ngo sinza ndwana nk'abantu oya intwaro zanjye si nk'iz'abantu niko bibiri bivuga ibikeri byonyine farao ngo arahamagara ati nimuje kubwira ibintu byagoranye ibikeri turabikizwa niki kandi muzi uburyo bizabigira biraririmba kandi igikeri kiza kivuga nabi nk'uko byarama kuri kw'imana iyo cyasha kuje nk'ahantu iruhande hari nk'amazi kiza kibuze umwanda amahoro noneho tekereza byinjiye mu nzu arahamagara ati nimu dutaba imana irababwira siligari menya plikita pe sema amen imana irababwira ngo ntimukibagirwe irya mana itarabateje ibikeri biri kwa farao sema amen ntimukabyibagire subira wibuke nawe subiza amaso inyuma bya bihe byari bikomeye warabihinduye ma haleluya sabi sema amina sema tena haleluya bya bihe byari bikomeye woye kubyibagirwa sema amen imbwa yatuzahuye we ariko mana we naje ndabyibutse nibuka ibihe bimwe nkabyo komeye warabihinduye imbere imbere yacu hari gacuza umwijima ucura burindi ijya we ijya no ino nta nzira yariho yo gutabagwa Amen. Wana
Amen. Abananje kundi kumusuma yaje kumurabyo data tariho mama tariho abo tuvukana batariho inshuti zitariho imbere n'inyuma mbona ndi kuri iza kumurabyo ibyo byese no byibagira ibyo ndi bigomba kwibagira mu bigomba kwibagira ibyo ndi bibi kugira ngo tumenye imbaraga z'ubumana n'ubushobozi bw'Imana no kugira neza kw'Imana no gutabara kw'Imana dukwiriye kubanza tugasubiza amaso inyuma sema amen amen wicike intege uko wahoze okera uyu munsi ni kuri agacuko guhinduka akugaragaraho kandi yuvuganye n'umuntu ushirwa rukubisoje upfa kuba wavuganye n'umuntu gusa ushirwa rukubiyahire agacuko guhinduka akugaragaraho Ichambere, ichambere, tagujumesha, oya. Ichakabiri, ugiri mabas. Ichagatatu, chagatati, jambo, ifugi, ugayo. Miritu, ikira, ninyaku. Ichambere, ichambere, mana, nagujumesha, oya. Ichakabiri, ugiri mabas. Ichagatatu, ichagatati, Hallelujah! Hallelujah! Bwana sifiwe! Sema Hallelujah! Sema Hallelujah! Hallelujah! Amen. Mukamwe yigeze kumbwira namangu ngiye kwiga icyongereza mu Bugande. Arambwira ati yewe genda nzagutwerera. Ako ngenda atari we ngendeyeho nyine ariko yari umuntu cyo gihe yakoraga muri UNICEF yahembwaga ibihumbi icumi by'amadolari ku kwezi ndagenda kwezi kwa mbere kurashira ngo gushirega ndamwandikira kuri internet sinarahagezega ati cyumweru bitatu ushire ndamwandikiye gane tiburya gatwaravuganye tumbwira ijambo ryiza ati ariko narahumiwe me umuntu yohembwa ibihumbi icumi by'amadolari akaburiramo umuntu idolari mirongo itanu kandi ariwo wambwiye ntabimusabe ko murumva narabyibagiwe nta mutima mubi mbifitemo Hallelujah. Tamutima mubi mbifitemo akunanze kubyibagirwa n'abose. Uyu wacu ico nari mbivugiye ijambo Imana yivugiye. Ubwacyo. Amen. Ah, iri kurikirana imyaka igihumbi. Buriya dutinda gusubizwa. Ejo nimugoroba niko nababwiye. Imana yabaje Yeremiya ngo isubonye. Arava ngo mbonye inkoni yo murinzi. Ngo uko niko nzanitegereza ijambo ryanje kugira ngo ndisohoze. Bibiri mu gihumbi kimwe magana icyenda mirongo umunani na gatandatu na kari nigeze kuja ku muntu umwe abantu hariho abamuzi muzengo ni Kabunda Azanu yagiraga ikiyo niwe muntu ateye ubwoba mu isi y'abazima yigeze kumbwira ibintu nkavuga ngo ese uyu iyi ni Imana ni iki umuntu kubya ico gya kubwiraga kakubwira nibyo wayo utekereza aho ngaho arabwira ngo ico mvuze gihakane noneho ico gihe nyine bari bamumbwiye nakundaga kuja bene abo bantu nka nshaka ngo menye ese byagenze gute yageze gute yasenze uruhe rwe ngo nanje nje
nyono ngo ashike icyo gihe muri cyo gihe 1985 cyangwa na karindwe gutyo aho hombe nono ngo ashike twari babiri ngiye kuvuga ijambo imana yavuze yari yo yadivuze nono twari babiri ngo dushike turinjira mu nzu gutya twinjiye ahita aravuga ngo ngo muri mwembi ngo hari umuntu umwe wambaye mukandara ngo ndi ntawambaye kandi muri mwembi umwe afite diplome ndi ntafite diplome ubwo wacu yari yambaye mukandara ntawo nari mfite nyine byari bigoye ico gihe mukandara ntugire ngo ageze ubona byoroshe wari wabuze diplome yari njyewe ngo arangize atangira kuduhanurira ibintu yabwiye iwacu aramutondagira ngo arangize aramwe ngo ibintu byose mpaye nkubwire ngo ntuhawe ubyemera ngo arangize aramutondagira aramwe ngo nubone ugeza uzapfa uko yavuze ikintu ku kindi umunsi dusezerana n'uwo mwene data naramubwiye ngo reka kugenda ugiye gupfa kuko aha ni hari imana yavuze ko nuja uzapfa arambwira ngo ya turasezerana ko tuzohurira mu ijuru uko yagiye yashitse arapfa tegereje ko tuzobonanira na mu ijuru noneho akavuga ngo wowe ko ndakubwira ngo kumva kandi ngo ibyo mpaye kubwira ko urabyakira amaze afata ukuboko kwanje icyo gihe ikintu nari nzi ko ari ugusenga afata ukuboko ashira gutya ku gutwi aravuga ngo ariko ngo ukuboko kwawe ngo kurimo bibiliya arambwira ngo ku kuboko ngo kurimo bibiliya ngo uzavuga ubutumwa buteye ubwoba icyo gihe ukuye gusenga nasengaga mu rusengero nta kindi nakoraga kibazo se ambwira irindi jambo amagambo ya arambwira ngo kandi uziga mu ishuri rya bibiliya ibyo ngibyo byarabaye kandi namwe ko munabibona ntimwabona ko mbavuga ubutumwa nimba bikomeye nimba byoroshe nta makuru nzi ariko yarabivuze icyo gihe asubira mbwira irindi jambo arambwira ngo imana irambwiye ngo umusumuzurire indege nicyo kintu ndemeye indege nari nizi kuyireba hejuru iyo ayigenda akaza nirangiza uburyo yayigenda ngiyo nzurira indege 2012 nuriye indege ngiye Ethiopia mwivuga mutuma mzibuka ngeze mu ndege ijambo imana yivugiye iri kurikira imyaka reka gucika intege reka kuvuga ngo byaratinze ntibiratinda biri mu nzira haleluya imana yabivuze izabisohoza banza ureke kwibagirwa na birya yakoze haleluya niba hari icyo imana yavuze ku buzima bwawe agarara ku musozi n'ukuri zabishitsa ifa kuba ariyo yabivuze ihora ariyo kwizerwa udahora kwiguruza n'ukuri zombi ifa kuba ariyo yabivuze ifa kuba kandi yarabivuze kuko biri mu ijambo ryawe yarabivuze yabwiye abanyayisraheli irababwira ngo nzirukana abahiti n'abahivi n'abayebusi n'abagirugashi ngo n'abanyakanani n'abamoni nzabirukana nije ubivuze nzabirukana buriya imana ifite kwirukana ibigukikuje byo oya mu isegonda imwe gusa imwe igihe kimwe umugabo umwe ngo ni macumbi n'umubembe yari umukristo noneho ngo buce ngo aba icyo kintu nzakigeraho nkemera ko cyakigera niho nzatanganira n'abantu baza bavuga ngo barose ngo inzoka yinjiye mu nzu uzayifuze macumbi abarosi ngo baragenda barakorana baravuga bati tugomba kumwica baragenda umunsi wa mbere mu rugo iwe ngo bamare gushika bagiye kugera mu rugo ngo barangize inzu iri mu kiyaga inzu mu kiyaga hagati nka kure kwa Tanganyika none ngo baragerageza ngo reka bavugere babona ntibikunda uko bahaye bagenda bakabona inzu kirigirayo bavuga bati si uyu muntu muzi ko ari umurozi karuhari uyu ni we wa mbere ku isi uyu muntu mwebwe mubona ari gute barataha ngo buce bate barozi ntibaza bahe bavuga
nitwe tsatunanirwa vu kweb ariko babicya tibaza abantu bazagira tibaza baro burakeye mu gitondo undi musirindi joro baraje ngo baze basanga none inzu iruhande gusabikuriro ndo kwatakira kuriyo kazi wa kwinjirana mu muriro arabasubirayo avuga ati si ibintu ibinebi ibyo ni ibintu byabaye byavuze muri bamwe bari baje babarose munsi wa gatatu ngo baze bama basanga ngo inzu وبوشم عراس عرمو جيراتي مشوم توى كوزينا مدو سان ورموزي وامبري كويس كان ومورزي بغاو مريت كويسات كويس عرفتي جاوي نجوكويا باروزي بوس بزوني افيز نوني جاوي نشيط سبب نجي ومبكو بروس وريا بروس اسانزر بغامبري عمغاتي ndakuwa ariko kugira ngo nguhe ubwanje urabanza ugende uzana ubwawe numara kuzana ubwawe tubutwike nitumara kubutwika ndaguhe ubwanje yamavuga ati cuncu ntiwigore ninjoro ndabuzana ati kuko wewe urimeye wewe ibyawe ibyawe tawo haleluya Bwana sifiwe imana hari biye tse turirimba tukaririmba bande tukabiririmba gutya gusanga imigani nico kiza kimbabaza titude twubyumva twewe tukabiririmba gutyo nyine hey tangiriro nubwibihe byahinduka we ndibimukoraho Yesu arakora aragenda arabizana ngo amare kubizana arabitwika ngo amare kubitwika aramubwira ngo ngiye kukwatoza vuga ngo mwami Yesu sema amen vuga ngo mwami Yesu ati mwami Yesu ndaje imbere yawe ndaje imbere yawe umbabarire ibyo gukiranirwa umbabarire ibyo gukiranirwa unkuremo mwijima unkuremo mwijima uninjize mu mucyo usanzure uninjire mu mucyo usanzure aratura ngo amare kwatura arapfukama ngo amare gupfukama aramusengera ubwo ahita yuzura umwuka wera amen ubutumwa karuharirwe ukomeye ku rwego rwo hejuru yeme turarinzwe turarinzwe bikomeye biteye ubwoba nicyo gituma iyo umuntu umutya iyo yasabanye n'Imana haleluya uza wa muryama ukaryama inzambi yoberwa uburyo imbuga zizazibinjirana timwinjiranwe n'abamarayika ngo mwishiranwe n'indimi z'umwuka wera muvuge ku ndimi uzubangire gutyo umwuka wera imbwa zazi kwinjirana byaje zazi cyahewe ngo abantu barahe banika abantu bande barahe bakunika barareka kukunika ubundi nje sino kunika bisabye ari aricho bisabye se bibiliya bangu yonkize sema amen yonkize nda uzukingura kandi yonkinguye nda uzukinga niko nteye njye na nigeze kubwira imana umuntu ndabye ndashaka kufata umurozi soni abazabaye baye bahanga nzabafata kaze nkoro dutendo tumwe da turyatwe munsi umwe ndyami kasanga samunani numva ko umuntu amwira ngo byuka ndabyuka ati sohoka nasohoka ndagenda no ku muryango ngo nkingure gutya nama nkubitana n'umuntu umutwe kubite ubwo baburantera nama nkubita mu muryango ya gobushe genda reba numvijwe rirame wewe nageze nanga ikintu kintu mbwira imana ngo iyi yari ese
Amen. Nibutse bihe kuriya, nibutse ibintu kabisa. Nibutse ibintu. Nasenze ndi muto mburana ingorane, mburana indambara. Nawe uye nibintu bimwe hazabiyo mbwira madame rimwe nkamubwira akamwira ngo si ibintu, ngo iyi myaka yose tubanye ngo niho kibimbwira. Umutwe wawe rutarakomera. Ubundi sawa. Musumwe, musumwe. Ese ko birumvikana ibyo? Musumwe, madame umwe yarantumye ngo ze kumusengera. Nari umwana ariko nari kimwe. Ndagiye mushike iwe arambwira ngo azimye umuriro yari yaramaze acana ariko ari guhita arazimye umuriro nyamande ndatsita nta petrol afite none se ko azimye umuriro kandi petrol nayo ndayihana ati ntacho turasenga mudaheranwa hari ngorane ese turasenga muri uyu mwijima ati turasenga ndica noneho nica nasenga gutya na hari mu mwijima natangira guhumiriza gutya muzi amaso y'injangwe uburyo azaboneka mu mwijima nagira gutya nkayabona hangaha ibinibiki ngahumiriza mana mu izina rya Yesu kabona y'amaso ageze hangaha yamanga mwanya tisuku ndagira gutya ndacece sinamubwira ariko numva ngize nka insecurity noneho mu mwanya mutoya udutotsi turantwara kandi kuva mbaye kuba unagiye gutaramira umuntu musinzi nibwo gwari ubwa mbere udutotsi turantwara ndika ndakanguka ndasura kandi mu kanya gato ndasura ndasinzira ndakanguka ubwa gatatu musinzire nama nariko mbibona n'ubu nza nama mbibona nama mbona kwimbwa zituruka nk'imbwa nk'igihumbi kaza nzirangiza iyo ziturutse zambaye impegere abantu bahize bazi uburyo imbwa iyo yavumbuye nama mbona zambwa ziraza neza ngo zije kugera ku muryango sinamenye uko byagenze nsanga ndi kuri plafu ko ndavuga mu ndimi ndi kuri plafu uko nahageze simbizi nuko mumare kuvuga mu ndimi maze kuruhuka nshakishaga uburyo nururuka nari nagiye muri serivisi y'umwuka mu kugaruka nza muri serivisi y'umubiri nja gushakisha ahantu kufata shakisha uburyo nja gusimbukira hasi nyine mbahembiga igiti mfata nkururuka ngo nururuke numva umutima uramwe ngo genda uyu mugore yakupangiye tamwa madamu ndarushe reka mbuya ngo rinda akanya gato noneho kibuka ko zambwa nzi nazirutse zigeze ku muryango umutima urambwira ati wewe nusubira guhumiriza ziragufatira aha ndamwaye wewe banza ureke ndika ndabyo ndiho ndagenda siba umunsi umwe umunsi wa kabiri abantu bazi mu kanono ni muri Kongo imana iraba bahaye basenga nijoro irababwira ngo nimuje gutabara mudaherana aho ni ahantu ho kugenda iminsi kugenda manywa ukarara amasaha 12 ugasubira ukagenda amasaha 12 ugasubira ukagenda amasaha 12 Imana irabwira ngo nibaze kuntabara baza bambwira ijambo ubwo nari umwana rwose baza bambwira ijambo rimwe gusa ngo Imana yatubwiye ngo umuntu nagutumire umuntu ukagenda urya munsi ngo uzagenda umunsi atiteguye kicyo basaba Satani zidupangira ariko ndiha iyo bishobora we turi maso tubiyeshejwe n'umwuka w'Imana hariho amasezerano y'Imana yaravuze ngo dore ndi kumwe nawe sema haleluya ndi kumwe nawe byabije wibyibagirwa reka kubyibagirwa wikwibagirwa yakubyaye Abaheburayo 13 murongo wa 16 Ya Imana ishimwe Ne 13:16 Abaheburayo 13:16 Eh Usome mu izina rya Yesu Kugira neza no kugira ubuntu
ntimukabyibagire kugira neza no kugira ubuntu ntimukabyibagire kuko ibitambo bisa bityo ari byo binezeza imana uko ibitambo bisa nibyo kugira neza n'ubuntu we ibyo ni ibitelegani naya ni ibitambo imana isinesererwa ni kwibagirwa kugira neza n'ubuntu tvoye kubyibagira kandi ari byo turimo umuntu arimo kubona undi ya imana yamuzamuye akagenda aha yamuvuga amusebye akanamubeshera n'ibintu abantu basigaye abagome ejo bundi hari umwana wari uje gukora ubukwe mu rusengero ari umucuranzi yaragize imyaka ibiri yari afite umufiance hanze nyine amutegereje mbona arajije ishuri ingana guheze ni hayafureka ngo nimufashe gusenga eze mufashe gusenga n'umugore yamuhamaga umufiance we yamuhamagaye ngo bamubwiye ngo azasara shitse no kukwimana uzusara wewe siti atahubwo reka nkurebere telefone umumpamagarire umubwire uzubona sara njewe kandi aravuga ati ni abantu babugufi babivuze ngo nzansara pa telefone mubwire iyi social media nayo ni nka nziza akaba yarankurikiranye akabona nyine ntopfa kuvuga ibintu bitari byo ndamubwira ngo uyu musore aba mu rusengero nzagufotorera foto yo hacuranga ku cumweru ni koherereza ageze imyaka ibiri niba yararwaye nyuma y'imyaka ibiri akarwara ariko ibyo y'imyaka ibiri ni muzima n'imfura akunda gusenga aca bugufi arubaha ibyo nkubwiye uzobibona mu buzima bwawe arambwira ati ndaruhutse kugira neza no kugira ubuntu ntimukabyibagire Zaburi 103 Dasubira mvuga ikindi kimwe nitarangiza tumanuke he Wahabonye Zaburi 103 n'umurongo wa kabiri Zaburi 103 umurongo wa kabiri aravuga ngo mutima wanjye himbaza uwiteka mutima wanjye himbaza uwiteka ntiwibagirwe ibyiza yakugiriye byose ntukibagirwe ibyiza yakugiriye byose byose amen buriya abantu bazi kubara ibyo bagiye bahura nabyo byabakomerekeje byabababaje abantu bababwiye nabi abatararana akaba ari byo bigenda bigaruka akibagirwa iby'Imana umuririmbyi yararimbye ngo bariyo migisha nonaha Imana yakugabiye uyibane ntusige n'umwe erega ni nyinshi yo gutangaza Soreze kuri Abatesalonike ba mbere. Kwandiko Pawulo yandikira Abatesalonike. Yego. Tesalonike ba mbere, rwandiko rw'Abatesalonike ba mbere. Ni gice cya 5 n'umurongo wa 18. Abatesalonike ba mbere 5 18 haravuga ngo mubibaho byose muhore mushima mubibaho byose muhore mushima timukibagirwa gushima imana kuko ari iby'Imana ibashakaho muri Kristo Yesu sinzi wenda mwebwe hano
joba biroreka joba bifatika njewe nzanta naratanga nzananga uburyo tugera igihe umwaka urangiye tukavuga ngo dushime mu rusengero rimwe abakristo 300 hagashima 10 ese na muzamuyibona nama ngo yashimiye mu mutima noneho imana ibaragusubije ibyo yagusubije kabisubiriza mu mutima kubera iki se tuburira imana amashimwe ko muribuka abantu yesu yakijije 10 ngo arabakiza bose bari bafite ikibazo kimwe ciki cababembe arabakiza ati mugende murakiza baragenda umwe ngo agere imbere aravuga ngo ariko turabahema umuntu watukijije titwamushimira kubera igihe bari bagize inyuma baratawe batari kumwe n'ingo yarabakije ngo wabone barakize bamabiruka bariruka baravuga bati reka twiruka umwe we ngo agere mu nzira aragaruka ashike yesu mwashike imbere ya yesu yesu ateze ni tengarutse gushima ibintu wadukoreye imyaka twari tumaze tutari mu mago tutabonana n'abantu none uradukije naje kugushimira nta kindi cyazanye Yesu ngo aramubaza ati se timwakize muri 10 ati irindi 9 riri he ako nawe yari kwamubaza nyine yomenya we aho baciye ati ninje wagarutse Yesu ngo aramubwira ngo ukize umubiri ngo ukize n'umutima ngo ukijije umubiri ngo ukijije n'umutima ushima turinda shima turi mu kwibagirwa gushimira Imana nigeze kubona umuvuga butumwa umwe ahantu narindi mu rusengero ngo amare nawe yari kwaba ngo ufite nk'ikiyo aravuga ngo muri uru rusengero ngo harimo umuntu ngo wakoze impanuka umugore ngo wakoze impanuka ngo ayikorana n'abandi ngo barapfa ngo arasigara kandi ngo asigara atwite kibyagira ikibazo bimutwara ngo bucarabyara umwana wiwe yitwa gutyo yamavuga isine yitwa gutyo kugeza ubu ngubu umwaka urashize ataraza atambuka hano ngo aze gushimira Imana umupasitori twatwicaranya yamambwira ngo uwo nguwo ngo ni umugore wa murumuna wiwe aravuga ngo iri torero ngo ribamwe abantu gusa batazi gushima Imana umuntu yokorerwa ikintu kingana gutyo akabura ishimwe mwamara kugera hano nuje gushima ngo Imana yadukijije impanuka ngo twari dupfuye ngo none ngo mumpere Imana icubahiro bawere Imana icubahiro wakizamuye wenyine ako none kiza ukwiryo ni gushima ubonye baba ngo arateraza haleluya ngo zine ngo namashi ngo mureke mbabaze nzamvuga utuntu nzamvuga ibintu bimwe bigaragara mureke mbereka akantu kamwe uyu muntu yankoreye neza yamara kunkorera neza tukaba turi abantu babiri yaratukoreye neza jewe nkaza nashika nkamubwira nti nshuti yanjye ni ukuri ndagushimiye ndagushimiye pe ku mirimo myinshi wankoreye wantabaye wa munsi uramfasha nari mfuye none nazanye ishimwe ishimwe nazanye je uwakomye amashi nuzanye ibi ufite uburemere n'ubu yabiki uko rwarangiye ninyigisho
birumvikana tuziduhindura ibintu bimwe siduhindura ibintu bimwe bitari byo bitari byo kuvuga hano ngurije gutamba wewe wogutambira yamara kaza akadaterimo ngo yaje kugushimira ariko imana izitureba ikavuga ati se aba bantu bazagira ubwenge ryanyu haleluya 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 no se ariko ni gitari uku nyine urarangije kumpanuka imana yagukishije kubana wishyuriye minerevale mu buryo bw'ibitangaza kubana ku muryango imana yahaye ubuzima kuva mu kwezi kwa mbere nta mwana winjiye ibitaro ntiwinjiye ibitaro umugabo ndinjiye ibitaro abana ntibinjiye ibitaro nta kibazo mwigeze mugira mwarariye kuva itariki ya mbere y'ukwezi kwa mbere mugeza ku itariki 12 mwinjiye hanyuma ntimwigeze mu burara ntimwabuze isukari ntimwagize gute tawanyoye n'ikinini n'icy'umutwe narimwe none uje gushima ngo uratera za haleluya hari ibintu byo kwibagirwa ibyo muze mu byibagirwa zarashize ese bibije gute nawe ko imana icyubahiro haleluya Tongere haleluya haleluya Nusubire kandi haleluya haleluya Nishire mu imbaraga haleluya haleluya Samurishwi haleluya haleluya Uriya wacu kurareba ikiwa mukango kurareba ika Uri mu biki kurareba telefone mbaye mvuga telefone yari kwasoma ndiko ndabona ko ari kwasoma icyanditswe kimwe niki cyanditswe yari kwasoma niko umutima umbwiye kwasoma icyanditswe iki cyanditswe kimwe twari ko dusoma nicyo yari kwasoma ariko umushire mu kisirimba ne kandi agisirimba ko ndavuga imbaye nege grandisse mukure mukure mu mwuka amen mukure tugomba gukura twagira ibintu bimwe twibagirwa ibyo nibyo kwibagirwa ibyo twarabisize twarabiretse tibishibuka ibyo ngibyo hariho umuririmbyi mu ndirimbo z'agakiza ivuga ngo sinzibagirwa igihe nakizwaga ngubwo Yesu yagiraga gute yinjiraga muri yinjiraga mu mutima wanje nanje sinza nibagirwa uwo munsi nza nibuka ndi kuri podium baha badusengera numva umunezero ntari bwigere kuva mbayeho uwo munsi n'uwo munsi ariko azaribuka ngo ntusoke nuzura ibyishimo ngo dusoke abacu basore bakaza bambwira ngo nariko mpebe bankihene akwe mabandi bazabaca abandi intege barampe muke kabisa nanezerewe nawere ariko sinamenye ibyabaye naje gusanga gusa icyuya cyandenze noneho nibwo bwari ubwa mbere ngo dusoke hanze bakaza bambira ngo ese ngo kurya wari kugira ngo wari kuhebe banki ihene ako tubamuza musuzugura abandi bantu hati ndi wamenye ibyabaye wewe reka mbaveho ndababonye sinzibagirwa uwo munsi tukibagirwa umunsi wakizwaga umunsi Yesu yinjiraga mu mutima wawe tuzawibagirana uwo nguwo niba kuko warakijijwe neza neza umunsi uzawibagirana ubundi nza nibaza mamwe babivuze hari utuntu ntagaze menya nyine ushize nanje urya mwene data bavuze ngo bamukoreye anniversaire hazaba niyo nibagirwa igihe navukiye
sinza mbyibuka rimwe na rimwe akabyumwibagira none ngo amare bankorera anniversaire njya ku rusengero mpa insoma none ngo mare madame arambwira ngo nkamuhamagara ndaje ngo yebanzure twise mbanze ndeke habaye ngo hari abantu bahabavuga nanjye mu rugo none se abo bantu mwaje kuvuganira mu rugo atuma abantu bo kuza kunjijisha aho ngaho baraza ngo baranshaka turavugana ngo nze kugera mu rugo namasanga abakristo baje bateguye ibintu ese binibi ngo ni anniversaire yabaye ese ni zitariki harya none gitanga ako nzani bazi nimba rinde wazanye biriya bintu ninde wabizanye ari njewe ngira amakenga y'umuntu watangije ibintu nicyo kintu gusanza ngira niga ese uwo muntu wazanye iki kintu yakizanye ashaka iki intego yari iyihe anniversaire se ubundi uriya mbabwira anniversaire cyo sobanura baba habagukorera umunsi wo gupfa nyine no gupfa ubundi kumana umubare w'imana uzumanuka umubare w'abantu ukaje imbere ni ukuvuga ngo imana nimba yarangeneye imyaka 50 uko umwaka ushize mbasigaranye 49 uko umwaka ushize 48 uko umwaka ushize ukamanuka nicyo kiza gituma mubona abantu batangara umuntu yicaye akavuga ngo ko arumva sinzi uko ameze gatoya gusa ati madame sinzi uko numvise meze ariko ati reka mbe nkuruhuka yashaka akaryama abantu bakibaza urupfu apfuye ni ukuvuga ngo Yobu yaravuze ngo washiriyeho imyaka unshiriraho n'amezi unshiriraho ngo n'iminsi unshiriraho ibyumweru unshiriraho amasaha unshiriraho amasegonde unshiriraho amatiyerisi iyo ageze nta bundi buryo ngeze ahantu kwa mani kubita hasi bikaba birarangiye noneho mwebwe mugakora aniveriseri ngo umwakura ngo yongeye undi mwaka kumana uramanutse kuregera imva aniveriseri gare upfa egare gupfa mwushaka mwubikenga ariko ndabisobanuye neza ye imana iramfashije nkuko arampishuriye we tunaniwe kwizihiza umunsi w'agakiza umunsi twavuye mu mwijima tukinjira mu mucyo umunsi twavuye kwa satani tukitwa abana b'imana haleluya umunsi twavuye mu rupfu tukinjira mu bugingo niwo munsi ukomeye niwo munsi twari dukwiye kwizihiza haleluya satani yaraturiganije aratujijije ndawutegura umunsi umwe nzakora fete y'agakiza nari mubi mu nda yanjye sinagiraga ubwoba aya shitani niyo yageze inyuma shitani nigeze kurara ku musozi nk'ibyumweru bitatu mpa incungu umuntu ibyumweru bitatu kandi mbwira madame ndamubwira ngo ni wewe ntukabirota nubirota nabo nzakubwira nabi inzozi ya pana ngiye gukora gatena ubwo Yesu yinjiraga muri njye ndamboye Sahurishi mu mutima wanjye nigitangaza gose nigitangaza ko Yesu yanjye umwuka wera wiyujuye wora uzangezi wangu kwijura mahoro Yesu yaraduhinduye
magana menshi yabanyaga yanoranije mu mishuti arabohowe amuririra zaburi nishimu mutima wanjye nigitangaza Sema amen. Amen. Farabohowe. Nawe wavuga ibindi. Nawe haraho Yesu yagukuye. Nawe tiwari mwiza. Nawe wari umugome. Nawe wari umugisi wa nabi. Ibyo bihe. Ibyo. Ibyo. Reka mvuge mwarambiwe. Imana ishimwe ko mutarambiwe mubivuze nk'abakristo. Kambereka ibintu nka bitatu wenda tugomba kwibagirwa. Bene nzabikomezeje. Ibintu nka bitatu. Tugomba kwibagirwa mu buzima. Kadusome iki cyanditswe. Abagalatiya ibice bitanu n'umurongo wa 15. B. Turaza gusoma B. Urwandiko Pawulo yandikiye Abagalatiya ibice bitanu ibice bitanu n'umurongo wa 16 ariko usome be imba ubishobora be urayibona kadusome mu izina rya Yesu eh kuko ari bwo mutazakora ibyo kamere irarikira nushaka utangira ahagira atangira nyine ntangire eh ndavuga nti muyoborwe n'umwuka kuko ari bwo mutazakora ibyo kamera irarikira ibyo tugomba kwibagirwa byambere nibyo nibyatuyoboraga tuyoborwa na kamera kwibagirwa ibyo twa buriya kamera bibiri iravuga ngo ibyo kamera ikunda ngo nibyo umwuka yanga muri kamera habamwe ibyifuzo kwifuza nigeze kwigisha igihe kimwe icigwa kimwe kivuga ngo icyorezo cyo kutanyurwa icyorezo cyo kutanyurwa kutanyurwa ni icyorezo kera twayoborwa n'iki na kamera irari rya kamera ibyo dukwiye kubyibagirwa dukwiye kwibagirwa kuyoborwa na kamera ngo ariko tuyoborwe n'iki n'umwuka ibya kera tugomba kwibagirwa n'iki ni ukuyoborwa na kamera kera twayoborwaga na kamere mbabwira kandi kantu kaza kantangaza timamu ibuka ko banyisiraheli imana yabakuye muri Egiputa ibakoza y'amaboko yabo irabazana ibacisha mu butayu ngo bagere ahantu hamwe noneho ngo imana ibahamana bimare kubahamanu kandi imana ntiyageze itekwa nta yageze ngo iva mu ijuru akwemeye byari bihigo imana yageze iva mu ijuru ikindi kintu cyari gitangaje abantu bataguraga imyenda uko umuntu yakoraga niko umwenda wagenda gumukuriramo urukweto rukamukuriramo ako bintu byo bitangaza ako abantu twarananiwe kwera noneho ngo bagere ahantu imana ngo ibahamane barayi ngo buce
ngo babwira baravuga bati Mose tabindi byo kuzaza turya mana iminsi yose timuzoza murya mana ate murashaka kugwinyama murebe nk'abagabo b'imfura bama mubwira ngo kwanza reka tukubwira ngo twibutse bitunguru ngo twagaze turi murebe tunguru sumu ngo bibutse tunguru sumu ngo n'utundi tunguru twibibabi ngo ni nyama kandi ibyo ngibyo bagaze babirya inkoni ziri ku mugongo bibuka ibyake mana bwira babara na Mose nuko muri mukubona abantu bamaze kwanga ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana ni Imana ese turi kumwe ijambo ry'Imana ni Imana bibiri avuga ngo igihe cy'imperuka ngo abantu bazigwiziriza ngo abigishe ngo bahwanye n'iki n'irari ryabo ngo iby'ukuri bizabarya mu matwi ndetse ngo ngo kugira ngo batabyumve nibyo turi mu bunye usigaye tugira ngo turababwira mukavuga ngo ni mwitonde ngo ntitwatumenye iterambere aho rigeze ubundi kugira ngo wigishe utegerezwa no kureba kuri YouTube kugira ngo umenye isaha igeze ubone icyo uze kuvuga ibintu ubona timbona buriya abazungu kwabanaga n'umugore wa Hegimayi ni n'umuyuda bavuye muri Amerika nageze mubaza umunsi umwe nigeze kumaza tamani mama mwalimu mkuu kwa nini unavaa hivyo na Umarekani ndio watu ambao wanavaa vibaya nageze mubaza kukuza wambara gutya kandi iwanya ariho bambara dana arambwira ngo tafadhali ngo nikwambie ngo unajua kwa nini wanavaa hivyo aravuga ngo iterambere ritaraba ngo nuko twese twambara yambwira aho hari muri 1992 arambwira rero ngo iterambere buriya batangiye nabo bambara umwenda ugera ibyo nibyo yambwiye singuru simbambwira arambwira ati bukeye barazamura ngo buce muzareba abazungu baha bakora pisine n'abagabo n'abagore baza bambara suvutuma apana makabutura suvutuma kimuzamuyibona ko biraganisha mwebwiye muhamuzamura ko muraje ko murajahe mwebwe niki muhamuganisha nabo nuko niko batangiye gahoro bararuha bararenga none ubu nyine ntimuri mukubona ko twicara kuri televiziyo n'abana twese abantu bambaye ubusa hariya bari gutyo kandi tukaza tureba twese twaza tuba twatugaburira kamere niyo tuba twatugaburira bibiliya yavuga ngo ese ntimuzi yuko imibiri yanyu ari inzu y'umwuka gatanu cumi na karindwi Abagalatia 5:17 kuko kamere irarikira ibyo umwuka yanga kamere ibyisi irarikira nibyakera ibyisi irarikira kamere nibyakera nibyo batubwiye ngo twibagirwe ibyakera ese turi kumwe yego ese ko turumvikana yego aho hanyuma kandi umwuka yifuza ibyo kamere yanga kandi umwuka yifuza ibyo kamere yanga reka mwicare mbabwire ntabwo ibyo umwuka n'ibya kamere bizigera bihura nubwo turi mu kugaragaza ko bihuza ntibizaho burya twari mu modoka nabuze uburyo kurya nayinze mubwire shoferi
bamuhagarara nabonye umuhungu ndagira ngo bari bagiye gusenga afite bibiri yari yamanuye ipantaro hakuna hakuwa umwana yakumye nimba yayigejejeyo nimba yaje kuyizamura nimba kya yayijana gutyo simva mbime afite bibiri ipantaro yayimanuye igeza Basha. Tabisha biriho. Ibyo ngibyo twabibayemo kera. Nigeze kuzana injira mu rusengero, nazinze kuboko kushati rimwe n'ipantaro nayizinze kuguru kumwe. Turaba abandi. Ukwambara ishati, wamara ukwambara agati ishati imbere, wamara ugafungura amato yose ibifeso byose. Kimuza mubibona sinibyakera biri atwara bisize byararanze mwe mukagira ngo mwavumbuye ibintu aho twamara umuntu akagira gutyo ukazamura wamara ahantu bamwe gutya ahantu bamukazamura kandi kwazamura kimuza mubona babikora eh jarashaje twara bisize nibyakera cyangwa ugatebeza imbere inyuma ukahasize nzambona n'abakobwa babikora bakagira ngo bavumbuye ibintu nibyashaje byarasiraje nibyakera murebe imyaka yanjye akazamagendeka ngo yavumbuye ngo stire ngo yasohotse yasohotse ryari ariko nanseka ngahweranje byarashaje bireke twabivuye mu kera izinyogosho zose twazibayemo bugide muzi bugiderier kwari ukogosha hano hagasigara gutya ahandi bakagira gutya nibya kera kera ke ariko ndase ukazubana agahungu kashomotse n'umutwe ahugize gutya yewe ndarashaje tabyo ayitwereka akana kanje kamwe gakobwa karamwe ngo papa ngo suzi good morning nayize ntarashaka mama wiwe ngo suzi good morning kigiraga mu buganda se cyongereza mbona ninja kuvuga arango bita ibindi bibiri mbura uburyo musubiza ndeka da ateze ntimwaze nitwageze tubishika nabi nabi yewe kwine we igiye nigiye good morning nawe kurambaza ngo narayize nuko niko mumeze aba urubyiruko ko muraja mu bintu byasi byataye byavuye kuri polo ibyo kwambara inkweto ndashoshe nibya kera kera namwe ngo mwavumbuye ubusa mvuze neza ye ariko dabi ariko nsobanuye ibintu byari hano nabonye umukobwa wazamuye akantu kamwe gutya akandi yagasize mpita mbona igihe cyacu cya kera ndavuga ngo rwose iriya n'imyaka birashika umuntu arashobora kubikora simpamvuga ko hari icyaha kirimo nta cyaha kirimo ariko nyine ni umwuka iby'umwuka yanga kamere yanga gupfukama ngo dupfukame ngo dusenge umwanya munini data mu izina rya Yesu Kristo turagushimiye mana yo kwizerwa mana yo kwiringirwa ushimwe ushirwe hejuru ni wowe mana data tugwaye icyubahiro mana uzugira neza haleluya haleluya mwuka wera ngwino mwuka wera avugana natwe kamere ndiyo kwemera gupfuka mu mwanya munini ngo ariko nka kuburiya karatubabariza iki hariho abantu batofata n'iminota 10 yo gusenga apfukame mugize iminota 2 ubona hayagira gutya yaruha ukabona amavi karamurya cyamenyereye tazi byo gupfukama akaruha kicara gutya ukagiraga ngo ni pose yafashe byanze kwapfukama
Tiyigezafuka mareka da. Oh haleluya. Ushimwe Yesu Kristo. Twavuze ngo dufukame nti twavuze ngo twishare. Ese ko birumvikana. Twibagirwe ibyo kamera yadukoreshaga. Tuzibagirwe. Muzeho umwe yitabye Imana ngo yigeze kuja kubaza Imana ngo se ngo mirere niki. Mirere na mirere. Ese niki. Iteka niteka niki. Ngo buce. Azinduka mu gatondo yahurika. Ngo yahurika. Ngo amare kwahurika. Ngo ashike iruhande rw'akabira. Hari ahantu hakabira. Ngo bankapfukama ngo reka senga Imana. Mu gatondo yahurika. Yamapfukama. Yamasenga. Arasenga. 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 Yirirwa aho ngaho. Burira. Ngo amara araharara. Gusaha yasenga. Buraca mu gitondo. Mu gitondo ngo buce. Arataha. Ngo ashike umugore aramaze ate se. Waraye. Warasaze. Singiye mu mwanya siho nahurika. Umugore atari ko wagiye ejo undi ati nagiye none mu gitondo azi kandi narabivuze gusa kuko tumenyereye kudusenga turavuga ngo naho wagiye gusenga tureka ngo aze gusenga ngo Imana iramubwira ngo wabonye ngo mirere uburyo izaba tituzabimenya tuzoza umenya ko bwakeye tuzamenya ko bwije ta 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 talendi tamari tamere kreti ta kwa gata yanimubwira ngo mirere nuko izobime mufyinjira ariko ese yesi yaje yemi hari abantu bomererwa na bati pasteli banzura kenje turaryise abantu bose bahabiga kaminuza kuragira ngo barashaka ko Yesu yoza aze mutararya inane amafaranga y'u Rwanda siko bimeze mutaragendera mu modoka ari abantu bafite vision imodoka nubaka inzu kurya nyine nibabareke muzazubake nsozi dusome icyanditswe kimwe ibya kamere ko ndavuga ko dukwiriye kwibagirwa ibya kamere ubutumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Yohana igice cya mbere n'umurongo wa gatatu Yohana wa mbere 3:14 3:14 ndaza kuvuga kuri se ariko hasome hose ubutumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Yohana Yohana wa mbere navuze Yohana ubutumwa bwiza Yohana wa mbere samahani abantu babandika sorry Yohana wa mbere ibice bitatu kamere umurongo wa 14 Yohana wa mbere ibice bitatu murongo wa 14 haravuga ngo twebwe tuzi yuko twavuye mu rupfu twebwe turabizi kubera yuko ibya kera twabivuyemo twavuye mu rupfu iyo umuntu akiri mu bya kera abari mu rupfu ese turi kumwe ko birumvikana sema amen iyo ugarutse mu bya kamere ugatekereza ibya kamere ukagendera mu bya kamere uba wasubiye mu bya kera none uyu mwanditsi aravuga ngo twebwe twavuye mu rupfu aho tukagera mu bugingo kuko dukunda bene data dukunda bene data ni ukuvuga ngo umuntu udakunda aracyari mu bya kera udakunda aguma mu rupfu kamere itwigisha kudakundana kandi byo ni bya kera uyu mwanditsi aravuga ngo twebwe twavuye mu rupfu twavuye mu bya kera byo kudakundana twabivuyemo ubu ngo twinjiye mu bugingo kubera iki turakundana ibya kera iki ni igihe cyo kwibagirwa ibya kera ibyo kudakundana iby'urwango iby'amacakubiri ibyo gusebanya ibyo ngibyo ni ibya kera bibiliya itubwira ngo tubyibagirwe burundu kubera iki twavuye mu rupfu igihe twari muri ibyo twari mu rupfu none twagize gute twinjiye mu bugingo kubera ko twinjiye mu bishya
ngira ngo ejo nzagaruka ha ariko mvuge ibintu bisha kabirindwi imana yaduhaye tuvuye mu byake twinjiye mu bisha ibintu kabirindwi imana yaduhaye bisha ibintu kabirindwi bisha imana yaduhaye nibyo tukuriye kubamo twibagirwa ibyake nitwibagirwa mu byake tuzinjira mu bisha ejo tuzavuga ibisha imana yatwinjijemo twibagirwe biriya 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 byo hanze biriya bya kamera tuzibagirwe kuko dufite ahandi imana yatwinjije ni tuvuga twavuye mu rupfu twinjira mu bugingo imana ibafashe imana ibaheshe umugisha imana data idufitiye umugambi mwiza ariko iratubwira ngo twibagirwe ibya kera bya kamera tuzibagire kubera iki twavuye mu rupfu twinjira mu bugingo imana ibafashe imana ibaheshe umugisha amen.